Amazina yanjye nitwa Nonshuti Jean Dodier, ndi umukinnyi muri Trump Voice Team. Nkunda gukina cyane cyane imikino yose ishoboka, ariko by'umwihariko nkaba mfite inshingano yo kuba ari njye ukuriye abandi bantu dukinana, ndi umutoza wungirije muri make. Amazina yanjye nitwa Irakoze Ale Fridor, hama nkaba ndi umutoza muri team Trump Voice Team, hama nkaba nkunda cyane gukina muri iyo timu no kugenda nutanga inama mu bindi bigiye bitandukanye bikorerwa muri iyo timu. Amazina yanjye nitwa Tuyizere Eugene. Bwa mbere ni ngewe introducer cyangwa usobanura amafilimi n'ikinamico by'iyi Trump Voice Team, kandi ndi n'umukinnyi wayo mu duce tugiye dutandukanye, kandi nkunda iyi timu cyane. Murakoze, amazina yanjye nitwa Ndahaye Simoni, nkaba ndi perezida w'iyi timu, ndetse nkaba ndi umwe mu bafondateri bayo. Rero nk'uko mwabibonye, iyi timu yacu dukora amakinamico, ndetse twebwe ibyo twifuza ni uko twazagera ku rwego rwo kuba twakora amafilimi. Tumaze igihe kingana n'umwaka umwe, kuko twatangiye umwaka ushize, ntabwo turagira byinshi tugeraho. Icyakoze uko iminsi igenda iza hari iterambere tugenda tugeraho.